Aze kuri Rwanda Nordic TV ni televiziyo ikorera mu majyaruguru y'i Burayi mu bihugu nka Sweden, Denmark, Norvege, Finland na Iceland. Nge muri kumwe nitwa Gatete Olivier, abandi mu mujyi wa Copenhague aho ni muri Denmark. Uyu munsi rero nk'uko bisanzwe ndongera kugaruka mbaganiriza nk'uko tubibamenyereza buri gihe, ariko uyu munsi noneho ndagaruka nganira nkora analyse ku kiganiro cyakozwe na Kobwa Kobwa uwo nta wundi yitwa Kobwa Marie Rose. Akunda kuvugira ku bitangazamakuru bitandukanye kuri YouTube, ariko agakunda rimwe na rimwe no gukoresha Twitter, aho kenshi akunda gukoresha ibiganiro kuri Space. Ku batazi Space, ni ibiganiro bikorerwa kuri Twitter, abantu batarebana bumvana gusa, navuga ngo inyumva nkumve. Mu kiganiro rero Kobwa yari yakoze iri joro, hari ahagana nko mu ma saa tanu z'ijoro yo mu Rwanda cyangwa saa sita, kuko iyo space yatangiye kare irangira nka saa saba z'ijoro hafi saa munani gutyo. Yari space ndende iriho n'abantu benshi batandukanye, ariko ndagaruka mu byo yavuze cyane. Iyo space yari ifite umutwe uvuga ngo inama yabereye Addis Ababa, ariko mu by'ukuri umutwe w'iyo space uko wari wanditse n'ibigeho Kobwa yavugaga biratandukanye cyane. Ntago yavugaga kubiri kubera mu nama ya Addis Ababa cyangwa mu myanzuro bafashe, ahubwo we yagerageje gushaka kwivuga uko ngo akunda abantu, ngo uko asenga, ngo uko ngo yabayeho, ngo uko ngo yibona ko ngo ari umurida, ngo uko ngo ashobora kuyobora Abanyarwanda, ngo cyane cyane ko ngo yayoboye abanyeshuri biganye. Ni ibintu bisekeje cyane, cyane cyane ko akomeza avuga ko ngo ashobora kuzasimbura Kagame, ariko nawe agera aho ngaho gaseka kuko abona ko ibyo arimo aravuga bimeze nko gukina teatre. Hari umugabo umwe twigeze kugirana ikiganiro aravuga ati abantu bo muri opposition bameze nk'abana bato utwondo. N'uyu mugore rero nawe niko nabivuga. Sasa rero muri ikiganiro Space hari ukuntu urekura, niwe wa hosting, niwe wari umuhuza w'amagambo cyangwa niwe okay, ntabwo ari umuhuza w'amagambo, niwe wari wagitangiye, noneho habamo uwundi muhuza w'amagambo, ariko niwe wari ugifiteho ubushobozi, ni ukuvuga ngo ashoboraga kugukupa akagukupiraho ijambo cyangwa akariguha bitewe n'ibyo ashaka ko uza kuvuga cyangwa warengeje iminota, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko noneho muri iki kiganiro rero yageze aho ngaho amaze kwivuga, atanga umwanya w'uko abantu baza kubaza. Mubabajije rero harimo abantu batandukanye, ariko mu by'ukuri njye ikintu nakunze ni uko abantu nubwo bavuga ngo Abanyarwanda ntibavuga ngo barafungiranye, ariko abantu bamweretse ko bavuga banamwereka n'ibyo bumva mu mutwe wabo nuko babibona, cyane cyane ko harimo ibintu byinshi ubona ko avuga cyangwa akoresha bya propagande, akavuga ko we atari umupoliticien, ariko mu by'ukuri ibyo akina cyangwa ibyo avuga n'ibyo ajyamo ni politiki. Ukibaza ngo umuntu yaba perezida wa Repubulika gute atari umunyapolitiki? Sinzi rero ibyo bintu niba hari aho bihurira, kandi mu gihe bavuga ko ngo atari umunyapolitiki. Tugarutse rero mu bamubazaga, hari abantu batatu bamubajije mbere y'uko ikiganiro nkivamo cyari kigeze ku musozo, nubwo nakivuyemo gisa nkaho kigeze ku musozo, kuko cyane cyane ko nakomezaga kumva ko ibintu harimo bihabanye, byari bigeze naho atangira gutuka Abanyarwanda, atuka u Rwanda, arwifuriza intambara. None mu bantu ndaza no kubibumvisha ibyo byose. Mu bantu rero bamubajije harimo uwitwa Modeste, hakabamo n'uwitwa Abi, hakabamo n'uwitwa Chantal ahagana ku musozo. Bajije ati wa mudamu we, ko numvise wakomeje guhera kare uvuga ibintu by'Imana, ushobora gukoresha verse biblique cyangwa amagambo yanditse muri Bible, mu gitabo cyice amuha n'umurongo ati ukawukoresha usome, noneho ubihuze n'ibintu urimo uravuga mu bijyanye na politiki. Ati impamvu nkubwira ibi ngibi, ati ni ukubera ko nzi ko hari umurongo muri Bibiliya uvuga ngo kugandukira no guhakana, kugandukira ubuyobozi no guhana inkozi z'ikibi. Icyo cyari ikibazo kimwe. Arongera aramubwira ati mu bintu urumva yaragarutse ku bintu Kobwa yagiye avuga byinshi bitandukanye birimo gusebya abayobozi no gutuka abayobozi, noneho agaruka no ku kindi yavuze kijyanye no kuvuga ko ngo ubuyobozi buriho bwica,
aramubwira ati ku kibazo cya kabiri aramubaza ati ushobora kuduha imibare, ufite imibare nyakuri koko, cyane cyane ko ugaruka mu majwi uvuga Kagame cyane ko ari we wica abantu, ufite ibimenyetso, ufite imibare ifatika yuko abo bantu baba bicwa na Perezida Kagame. Ati se ndaguha ati niba ufite imibare yiduhe, cyangwa utubwire uti ndagendera kuri ibi nibi nibi. Aramubwira ati ndashaka kuduha fact zigaragara. Yamubajije rero ibibazo bitatu, ariko na hari hasa nkaho hakubiyemo na kandi ka kane, amubaza kubishwe na none za Nyabimata. Aramubwira ati se abantu bishwe Nyabimata niba bo ubihuza gute niyo mibare uvuga ko yabo bantu bashobora kuba bicwa na Kagame, niba koko uri buyibone. Ubundi aza kumubaza ati ubundi asa nk'umubaza ubumenyi yaba afite mu bijyanye na politiki, donc icyo yaba akora cyangwa yarakoze mbere, kugira ngo background, kugira aho niba yari ibintu koko yatangiye, niba ari ibintu yakoze kuva kera kiri muto se, cyangwa haraba mukomo abakomokaho babikoze. Ibi bintu rero byose kibazo cyose bamubajije ubikobwa yabihunze ntago yigeze agerageza kubisubiza, ahubwo yageragezaga kubikwepa akajya hirya akavuga ibindi bintu batamubajije, ahubwo akamera nk'uri kwigisha ijambo ry'Imana. Ni ibintu byari bisekeje cyane. Nakomeza mbabwire ibintu byari bisekeje cyane. Si jambo rikandi muhe ijambo ni ryawe nkurikiye Modeste. Menya nkurikiye Modeste, uri kunyumva? So, ikintu na yeah, okay, ijambo ni rya Modeste. So, uyu muvandimwe ndabona atavuga, reka nze mite ntabwo nzi niba utarengana iki. Turi kukumva. Murakoze cyane. Naje hari nsa n'utinze ariko yisije mwavugagaho yari yankuruye, iri très intéressant. Sinzi niba muranyemerera style nahitamo kuganira nanjye, kuko nari numvise nabaza, kuko wenda kunganira bigoye. Mwanyemerera nanjye nkabaza? Ijambo ni ryawe twari guhaye, so numva rero wala ibintu mvuga nimbwira ko byajya nko mu bice bibiri, mfite commentaire ari hanyuma ari kiraza nyuma. Ibi cyambere igice cyambere gikubiyemo wende byaba nk'ibibazo. Wakunze kuvuga mama Rose, wakunze kuvuga ko uri umukristo ukunda n'abantu. Nanjye ndi umukristo ndetse ndi n'umwe mu bigisha b'abakristo. Hari umurongo uba mu Rwanda rwa Petero ibice bibiri uhereye ku murongo wa 13. Nagizeho ikibazo bitewe n'uko iby'uwo murongo uvuga ku bategetsi cyangwa abayobozi, mu bintu wagiye uvuga bisa naho bihabanye cyane. Nibajije se ubukristo buhuza ute na politike uvuga, bitewe n'uko hazamo ingingo yo kuganduka ariko hakaza no guhanya inkozi z'ibibi. Ndaza gukenera rero kuza kumbwira ngo kuri weho kugandukira batuyobora ubyumva ute, kandi inkozi z'ibibi zikwiriye guhanwa n'abo bantu biri uvuga ko badakwiriye kubaho bakina, weho ubyumva ute. Icyo wenda ni igice kimwe. Icya kabiri, wakunze kuvuga ku birebana n'abantu uvuga ko bicwa bashimutwa. Ndaza kwifuza rero kuza kumenya ngo ufite imibare n'ibimenyetso simusiga ko ari Kagame ubica, ko uraza kumbwira ibimenyetso ufite ko ari Kagame ubica, noneho kugira ngo wenda abone kubiryozwa cyangwa se kubibazwa, ariko uze no kubihuza n'ibimenyetso noneho bihari by'amanyarwanda bishwe za Nyabimata n'ahandi hatandukanye batari mu mirwano, imodoka zitwitswe Nyabimata no mu Kinigi, hari abandi bandi bishwe, imibare irahari, impamya neza kuyizi kuko uri umunyapolitike w'interesa ku Rwanda. N'ejo bundi hari ibisasu byavuye muri Congo, hari abantu byaguye nabi barimo n'abacitse amaguru mu Kinigi. Ngo uze kumfasha mbere guhuze ibimenyetso ugaragaza by'abo bantu, wenda uwo muntu mwakunze kuvuga njyewe numva wenda nta muranyihanganye izina rye ndivuza, ariko ubundi bitakabaye binzamo bitewe n'uko atari hano,
uhuza ute ibyo bimenyetso bigaragaza ko abo bantu mwakunze kujya buvuga bicwa n'uwo muntu wavugaga noneho ubigereranye in number and in quality nabo bapfuye bazize abashobora kuba baba nk'inkozi z'ibibi cyangwa abagizi ba nabi kandi bakwiye guhanwa n'uwo muri kuvuga nanone wica donc uze kubimpuriza. Hanyuma ikindi kintu ndifuza kumenya ni inararibonye ishobora kuba mu bikorwa cyangwa se mu mashuri ku birebana no gutegeka ibihugu cyangwa se science politique, nubwo umuntu yaba atarabitegetse ariko ubumenyi nibura umuntu yaba yaravanye ku ishuri, nubwo wenda kuyobora atari ngombwa ko babyiga ariko uze kumfasha umfashe kumenya ngo ni sur base de quoi wenda academically cyangwa se wenda mu nararibonye mu buyobozi bw'abantu biraza kumbera byiza. Reka nsoreza aho ngaho ibyo bitatu gusa, ibyo biraza kumfasha kumenya bitewe n'uko hari nk'imibare hari ibyo ndaza kuvuga wenda muri commentaire bitewe n'uko hari ibintu nagiye numva byinshi bidafite coherence iberanye nyine n'igihugu, kuko igihugu cyo kuba kubiza science politique ntabwo ari ikintu abantu bifata ngo bavugeho ku marangamutima yabo uko bari kubyumva, burya ntabwo bikora. Ubwo ndi kuvuga nisunze se que c'est la science politique cyangwa se amahame agenga kuyobora no gutegeka mu isi. Urakoze cyane. Reka ngushimire ku bibazo ubajije. Burya ikintu kibi mu Banyarwanda ni ukwigira ntibindeba, ariko ikintu cyanyu musoreje burya leadership, burya leadership ni umuhamagaro d'abord. Burya ikintu cya leadership umuntu arakivukana akenshi umuntu aba akifitemo. Niba wanankurikiye wumvishe ko navuze ko nagiye nyobora ku bigo byinshi, nuvuga ngo impamvu nabikoraga cyangwa byabaye nuko nari mfitemo leadership. Kubanza ukaba wambaza ibibazo ngatinyuka ngafata ijambo nkagira, burya nayo haba harimo ikintu cyitwa leadership. Nuvuga ngo uba uri umuntu muri wowe ufite ishyaka ry'abantu benshi kandi ufite nuko gutinyuka, ntabwo ari ibintu by'abantu bose cyangwa se by'umuntu wese, kandi ntabwo burya byubakwa n'ubumenyi, ahubwo wenda iyo leadership nubwo bushake ufite bushobora gutuma ujya gushakisha ubumenyi. Ariko ndakubwira ko muri njye harimo leadership. Iyo leadership rero niyo ishobora gutuma nza hano nkaganira nkabatega amatwi mukankurikira. Deja kuba uyu munsi umuntu ashobora kuza ukankurikira ukaba unzi, deja ni ikimenyetso cy'uko nyoboye. Hamwe n'igihe n'iminsi ushobora kujya kurangiza ukajya kubona wenda mbaye nk'umukuru w'igihugu. Nuko Kagame Paul byatangiye. Kagame Paul ntabwo byatangiye ayoboye, yatangiye ari mu buhungiro, ariko kuko muri we harimo leadership, harimo n'iyo confidence nyine yigirira, birangira ashobora kuyobora ingabo. Burya rero ubuyobozi nta muntu buguha, ahubwo wowe urabwubaka, ubwubaka mu gihe runaka noneho abantu bakazamenya ko hari umuntu uyoboye. Ubu rero mu by'ukuri mwabishaka mutabishaka ndi ku isonga ndabayoboye, niko bimeze. Ku buryo mu myaka ibiri cyangwa itatu mushobora kumbona ku rundi rwe, ni uko nguko umuntu yitoza ubuyobozi. Icyo ndumva nyigushubije, ariko noneho bitewe n'uko hari gahunda umuntu aba yifitemo, ndabyibuka najyaga njya ku kigo nkumva nta muntu ugomba kunyobora kandi kuko ntawe nyoboye, numva icyo kintu avuga ariko ubundi umuntu aranyobora gute, kandi numva hari ibitekerezo mfite. Nta hantu nigeze njya kwiga ngo banyobore, nabaga nyoboye pe. Kandi nageraga n'imbere y'abayobozi bakimbona bati dore umwana ukwiye kuyobora, kubera iki ko hari conduite biba bisaba, hari ko umuntu agomba kwitwara, hari n'ikindi kintu uba ufite muri wowe cyo kuba sociable cya communication ugera ku bantu bose ukabasha kubaganiriza. Niyo mpamvu akenshi ari impano itagirwa n'abantu benshi. So noneho hari n'ubumenyi noneho umuntu agenda agira, sinago ndi hano mvuge CV yanjye cyangwa se ngo mvuge kuko ntabwo igihe kiragera, ariko noneho bitewe n'igihe n'inshingano umuntu aba afite n'intego umuntu aba afite agenda hari ibyo yiga. Ariko njye nk'umukristu, kubera ko mu bukristu bwanjye nakunze kubona burya abakristu dukunda kuvuga Imana, ariko burya ibikorwa bisaba ubushobozi ntabwo tubikoraho. Njye rero nkunda kuba ahantu hari abantu bake, iyo mvuze ahantu hari abantu bake burya nkunda kuba ahantu hari abantu nk'ubu mfite abana b'imfubyi batoya, umukuru afite imyaka 8, umuto afite imyaka 2.
impamvu ibyo mbikora nuko nzi neza ko twe abakristo ufata umwana w'imyaka ibiri urumva nabafashe kuri zero nk'umwana wa nyuma yarafite imyaka kuri zero namukuye mu bitaro ntabwo mbikora kuko mfite ubushobozi ahubwo mbikora kubera ko nzi neza aho hantu abakristo tutari turi benshi ufata umwana uva kuri zero kugeza kuri iyo myaka uvuga ngo ubu ugiye kumushoramo kandi mu gihe kirekire ibyo rero ntabwo abikora udafite umuhamagaro udafite n'ubukristo buhagije impamvu rero ibyo mbikora nari no kuba pasiteri kuko ndibuka ko ndi mu Rwanda nari umuntu ufite ijambo muri njyewe kuko ubukristo bwanjye ntabwo bushingiye ku magambo nigishijwe nabwiye Imana ngo uzanyiyereke Imana yaranyiyeretse ikindi nashoboraga no rwose kujya mbwiriza kuko mfite amagambo meza yo kubwiriza pe nkabwiriza rwose abantu bagafashwa ariko narebaga uburyo abantu baza kunshakisha nkumva nashaka kuzabona amafaranga mu buryo bw'uko navuze ijambo ry'Imana ariko nanone umutima wanjye ukanshishikariza cyane kuguma muri kiliziya katolike sinzi impamvu pe ntabwo nababeshya ariko pe na mu gihe ndi navugaga ijambo ry'Imana abantu bose bagafashwa kandi amagambo navugaga akenshi yabaga sinzi keretse undi munsi umwe uzambwira ngo tuganire ku bintu by'Imana akenshi yabaga yaturutse ku Mana pe kuko nabwiraga Imana ngo ijye ingira inama imbere umubyeyi imbere umujyanama none ugakunda igihe kinini cyo gukora meditasiyo cyo kwiherera kuko nari nasobanukiwe ko kwegera Imana cyane umuntu ari we ku giti cye ariko icyo gihe cyawe ku giti cyawe ukagira n'igihe cyawe n'Imana mukihererana buri umukristo utiherera n'Imana ye avuga ko asenga ariko ntabwo ashobora kugera ku gukora ku Mana kugira ngo umuntu agire imbaraga zo gusenga bisaba ko afata igihe cyo kwiherera ku giti cye iyo umuntu amaze kwiherera ku giti cye asaba n'Imana kugira ibikorwa buriya nubwo ngira imbaraga nke ariko igihe kinini buriya mfite ibikorwa hari igikorwa ngomba gukora uko byagenda kose kandi icyo gikorwa nkagikora nta wundi munsi kuko namenye ko kugira neza ugomba kugira abantu batakuzi iyo ugiriye abantu bakuzi ari bagira ngo ni inshingano ufite kandi ukagira neza umuntu nawe utari ugutezeho utaru mbega utaruzi ko uri buhabi so nge rero nahisemo gukorera Imana ariko ntavuge ntitwaze ijambo rye kuko namaze kubona ko ndi umunyabyaha ariko Yezu wabona neza ko nyura umutima w'ubushake gukunda abantu kandi ntago mbikora ngo abantu bambone ariko nzi neza ko Yezu abibona ibyo rero nkorera mu bwihisho wowe utabona utanazi nibyo bishobora gutuma ngira imbaraga uyu munsi none ziranga ibyo ni pasona kubera ko ntafite titre ya pasteur cyangwa ngire titre y'iki si uko ntabigira pe naza nkababwiriza bibona nka nabe bibona mukanemera pe kuko ikintu cy'Imana cyo ngihagazemo singishidikanyaho kandi ni convinki kandi mfite amagambo umuntu akorwa ariko nabitandukanyije na politike nkuko nabikubwiye ngiye nakuze nkunda politike ni ibintu biba bikurimo hari abantu bakunda kuririmba ngeze nkunda kuririmba nta gushobora kumbaza zera ndirimbo zo mu Rwanda ngo nzumve cyakora nkunda rap kuki nkunda rap impamvu nkunda ama rap nuko buri abantu bakora rap bari abanyabwenge akenshi nkunda content intellectuel nkunda kote ishobora gutuma ntekereza abara abantu bakora ama rap bakoresha ubwenge bwinshi n'indirimbo bahimbye haba harimo ubumenyi ngero ndu umuntu ukunda ubumenyi cyane ku buryo igihe kinini cyanjye imbaraga zanjye cyangwa niyo ndi kuruhuka ngiye mba ndi kumva ibintu bishobora gutuma ntekereza nuko nteye swati mba ndi kumva politiki no kwishuri nuko nigana seconde mba mfite nkunda ikintu bishobora gutuma ngira responsibility ngira inshingano ngira ndi umuntu ukunda inshingano icyo rero ni impano hakaba n'abandi reka nkugire waba ukibuka ibibazo yakubajije ndabyibuka ya ndabyo kugomba nyine yahereye kuri iyo nyicyo ngo ubiretse gatoya muvandimwe rukundo ariko Rosemary wihangane nyine urimo uravuga ibirebana no kuyobora ariko nukomeza gucuraza kuba uri guhamya ko utabifiteho amakuru habe n'ubushobozi bitewe n'uko reka gusubiza dusoze ibiri so ikindi warumbajije cyo nakwerekaga ko leadership ari umuhamagaro leadership ni ikintu cyo kikurimo ushobora ku umuntu nkuko nandi kuguha urugero hari abantu bakunda kuririmba gusohoka kugira gute akaba ibyo bintu bimo interesa pe nako ni guhora ko wongeye nta kindi kintu nyinyetere usibye politiki ariko si ntibitangiye ubu ahubwo bintangiriye kera urunuzanye n'ukuntu ikintu cy'umuhamagaro w'Imana nirageza gukwereka ko urikumbwira ngo ufite titre y'ubumana n'ibiki simbizi nkwereka ko iyo mana uvuga nifite mu bundi gushobozi ariko no aho ngarukiye ahangaha nkwereka ko kandi
ntashaka gutanga CV yanjye ahanga, ariko iyo politike nibyo nifuza gukora uyu munsi none hamwe n'igihe na experience, hari izindi ngamba ugenda ufata kandi ukagerageza kugira ubumenyi cyangwa se no kuba mu bantu bakora iyo politike, ntago ndanga ngo mbivuge. Hari ikintu wavuze cyo kuvuga ngo ubuyobozi bushingiye ku Mana cyangwa iki? Buriya hari ahantu Yesu yageze mbona mu bintu nirinze no gufata imirongo ya Bibiliya mu mutwe bifata nko kuboroka, ariko noneho hari ahantu Yesu yageze muri kiliziya, hari abacuruzi bagize urusengero isoko, noneho Yesu ahageze yafashe ibyarimo arabimena arabisunika, bivuze ngo hari ahantu umukristo bigomba kugera ko agomba kureyashisa bitewe n'ibyo ari kubona akarengane agomba kureyashisa, ari kubona imvugo mbi ziva ku rwango agomba kureyashisa. Hari n'ahantu Mose na Farawo, Mose yakuriye kwa Farawo, ariko Farawo ya Imana yaramujishe, ntabwo Mose nako Mose yahishwe, Mose Imana yaramujishe. Kuba Mose yakuriye kwa Farawo ntabwo Farawo yabishakaga, ariko kuko Yesu ajya duhisha mu bana akaduhisha mu Bayuda n'umwaki, Yesu ahisha Farawo nako ahisha Mose. Mose akurira kwa Farawo nta umuzi, igihe kigeze ayobora ubwoko bw'Abisirayeli ahangara Farawo. Nuvuga ngo rero umukristo cyangwa se umuntu uyoboye intama z'Imana muri we kuba ubuyobozi buriho, ntabwo Mose yari ayobowe na Farawo, ariko Farawo ntabwo yakoreraga neza Abisirayeli. Byabaye ngombwa ko noneho Mose wakuriye kwa Farawo agira uko yigaragaza, avuga ati ibi ntabwo bikwiriye, bisa ntabwo ugomba gukomeza gutotezwa. Ntabwo rero ubuyobozi bwose buriho, ubuyobozi bwashyizweho n'Imana, kuko umuntu wese wavutse yaremwe n'Imana. Ariko kuba wanyumva gatoya, reka nsoreze aha ngaha, kuba twararemwe n'Imana hari ibintu Yesu yaduhaye, yaduhaye ubwenge aduha n'ubuhanga. Ubwenge Yesu yaduhaye yaravuze ngo muguhitemo icyiza n'ikibi, niyo mpamvu buri kiremwa muntu icyo ari cyo cyose kiva kikagera, buri wese agira conscience, uba ufite iki mu mutima wawe, ufite icyiza ukaba ufite n'ikibi, uko warezwe kose muri wo harimo icyiza n'ikibi. Sasa iyo nzira Yesu yarayiduhaye ngo dushishoze, dukoreshe ubwenge bwacu, dukoreshe ubumenyi bwacu, ni ukuvuga ngo rero nkatwe nta kuntu wakwihangana tugacungura igihe ukazagushyiraho ibintu byawe. Probleme ntabwo uri gusoza kuko nturasubiza na kimwe, kandi nk'umuyobozi ukwiye kugira seven C's in your communication, ugakomunika neza. Ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu wari uvuze ngo ubuyobozi, ni ukuvuga ngo kuba umuntu ari umukristo asenga ntibimubuza kuba yafata inshingano n'ubwo butegetsi akabwamagana, kuba rero nakwamagana ubutegetsi bwa Kagame Paul nk'umukristo, ni ukuvuga ngo ni uburenganzira bwanjye mbikoretse. Bibiliya ko na Mose nawe ubwe yabwamaganye, kandi Mose yarakuriye kwa Farawo. Ikindi wari uvuze ni ukuvuga ngo ese mu Rwanda hari ibi byahabaye Kagame Paul nyabona please, urimo uravuga ibintu ntavuze, ntabwo nzi kind of ya leadership urimo uravuga. Ibintu navuze wakwihanganira nsubiza ibyo navuze, ntabwo njyewe nigeze, urimo uravuga ibintu ntavuze, ahubwo ibyo navuze ntabwo ari byo uvuga. Mbwira niba utansubiza byakire, ariko niba uransubiza ihangane ngo usabe kunsubiza ibyo nabajije first, noneho ibindi wenda nabyo ni uburenganzira bwawe. Icyo wabajije ntabwo usubije ni iki? Nari nigeze ku byo uvuga ngo Kagame ngo se hari abantu yishe, hari proof wa Nazana? Nta na kimwe wansubije kugeza ubu, naguhaye nakubwiye ngo huza Bibiliya. Ikibazo cyanjye cyakubazaga ngo wavuze ko uri umukristo, nkuriza Bibiliya umurongo ngena nawe ukubwiye urwa mbere rwa Petero ibice bibiri umurongo wa 13 uvuga ngo mugandukire ubutware bwose bw'abantu kubw'umwami wacu, kandi hepfo harimo iyo verse kuko wavuze ko uri umukristo nyine. En fait nukomeza kuvuga ibintu bivuguruza, ntabwo ushobora kuba umukristo utazi imirongo ya Bibiliya, ubwo deja uri kubyitirira atari byo. Umfashe rero nge ndi kuyivuga nje nonaha kuri space yawe, nasanze uvuga ubukristo, nge ndi kugira ngo nimvuge imirongo nawe nsubize ukoresha imirongo kandi ube strict. Urumva rero byari bisekeje cyane, kuko ibibazo byose kobwa Modeste yamubajije nta na kimwe yasubije nk'uko yabishakaga, kugera n'ubwo banashwanye. Modeste aramubwira ati nge ndabona ibintu ndi kukubaza nta na kimwe uri kunsubiza, ubwo urimo uramvugira ibindi bintu ntagusabye,
kugira ubwo kobwa yageze aho ngaho anakura Modeste muri space, ni ukuvuga ngo aramukata kugira ngo adakomeza kugira ibintu avuga, cyane cyane ko yabonaga nta ngingo afite arimo aramusubirisha, ni ukuvuga ngo Modeste yamutsindaga. Bya bindi rero twavuga ko Abanyarwanda arababishyira mu byo avuga ngo ntibavuga ngo ntibagira gute ngo ntibatinyuka, bamubwiraga kandi bamubwiza ukuri bakanamubwira nuko babona ubuyobozi bwabo. Noneho haje gukurikiraho rero Abe uyu nguyu yaje rwose mu kinyabupfura gituje neza, aramubwira ati sister nagira ngo utubwire ntago tuzi ahantu uvuye, umuntu akaza ati from nowhere warangiza ukaza utunga urutoki perezida wa Repubulika, noneho numva kobwa ameze nk'uwikirira witsa imitima avuga bwa mbere yarazi ko asa nkaho aje nkuje mu ruhande rwe, ariko noneho atangiye ikibazo numva kobwa abaye nk'umuntu wikanze kukura byumva kuri audio yakoreshaga. Ndanabumvisha aya ma audio iki kiganiro nakirikodinze cyose uko cyakabaye. Noneho aramubaza ati se wowe ufite ubuhe cyaje kimeze nka cya kibazo n'ubundi Modeste yamubajije ati waba ufite ubuhe bumenyi wakoze iki mu Rwanda cyangwa ahuri ukora iki ubu ngubu kugira ngo twumve koko ko ubushobozi waba ubufite bwo kuba waba perezida. Uyu mudamu yagerageje gusubiza ariko ukumva ni bya bindi n'ubundi ni hahandarajya muri bya bintu byo gushaka kwivuga kuvuga ibyo ngo yakoze ngo ku ishuri kuvuga, ariko akavuga ko ngo ntashaka kuvuga seveye ngo ahangaha ngo azayivuga mu kindi gihe. Noneho n'igihe atangiye kuvuga aramubaza ati se ni iki kintu wakorera Abanyarwanda, ni iki kintu wakorera Abanyarwanda mu byukuri ibyo iyo agiye kuvuga ngo yakorera Abanyarwanda ni gahunda zisanzwe ziriho ngo ubumwe n'ubwiyunge ngo ariko ngo abantu bavugisha ukuri. Ibyo bintu ngira ngo natwagira mu ngo barabimubajije nawe avuga ibintu bimeze kimwe ariko biri muri gahunda za leta y'u Rwanda n'ubundi, ari nta kintu rero bafite cyo kuvuga gishyashya ugiye kubareba kuko ibyo ajya kuvuga n'ubundi asanga leta n'ubundi biri muri gahunda za leta. Rero umbari rwose umbari fera isa abe jabori rya roro du komese urakoze sister Rosemary. Bon ntabwo byoroshye rega, ntabwo byoroshye, maze iminsi ntekereza ku bintu nkibaza wenda nka background y'umuntu iyo we arwanya ubutegetsi aba yumva nkawe uharanira iki, uharanira kuba perezida mu Rwanda wakoraga iki, aho uri ukora iki, kuko hari igihe haza imyuka yo guturumanta tu n'ibyari byiza ugasanga bibaye bibi. Buriya uretse n'ubutegetsi bwa politike n'umubyeyi ntabwo yishimira umwana uteza akavuyo, niyo mpamvu leta zigira abasirikari inzego z'umutekano ndetse bagahabwa n'imbunda bakazigendana. Ziriya mbunda tuba tubizi neza ko zivamo amasasu yica, niyo mpamvu iyo umuntu ateje umutekano muke kuri pene capital igihano cya nyuma abashobora no kuba yaraswa. Wowe nk'umuntu w'umunyapolitiki mu bantu wavuze ntabwo niwe hinjira, ushobora kuba hatarenze abantu byibuze 20, hari ababurirwa irengero byo ntabwo twabihakana, hari abantu n'abantu umuntu yica undi bisanzwe cyangwa se akaba yamushimuta cyangwa se akaba yamurigiza, urabone hari ibisambo biza bigatera bikica abantu. Ejo bundi hari umuntu wafashwe amaze kwica abantu 4, yari afite umugambi wo kwica abantu 40, aho yishe ntabwo babashyinguye neza, ntabwo tuzi aho yabashyinguye. Ni ukuvuga ngo kuza ugamije kugira ngo wihutire gushinja Kagame
ufite byinshi akora inshingano nyinshi ukazi kayimushyiraho urukundo Rosemary rwose haba harimo kandi ko ndumva ari bazo bimwe ari kwibaza ya ufite uburenganzira bwo kwibaza sibyo kandi nkana gusubiza kuko buriya ikintu cyavuze mu banyarwanda n'ukuganira kandi buriya bibaza ibibazo nuko habashobora no kuboneka ibisubizo ubundi nicyo abantu bibereye ko buri kugeza umuntu sinza avuga ko ndumunye politike ahantu ndaba afishe mvuga ngo ndumunye politike none se ubwo none se nk'ubu ngubu kamaze gusubiza none ariko umwene gihugu wari we wese ubifitemo ubushake wari we afite uburenganzira bwo kuganira kuri politike y'igihugu cye kuganira kuri politike y'igihugu cyawe ntago ari ubya ubisabira ntago ari uburenganzira ubisabira ni ukuvuga ngo njyewe nk'umuturage w'u Rwanda n'umunyarwanda sibyo mfite uburenganzira busesuye bwo kwibaza ibibazo kuri politiki y'u Rwanda kandi nkanavuga no kubayobora kuko iyo umuntu ayoboye abatakira umuntu we ku giti cye nuvuga ngo Kagame Paul n'abana be nuvuga ngo tugiye n'umuryango uri privé ariko nuko Kagame Paul n'urugero ngo hayi cyangwa se tuvuge nda nkundi mu president tuvuge nka president nka Macron afite umuryango we biri privé ariko bigeze ku nyungu z'igihugu cy'u Bufaransa nuvuga ngo Macron tumureba nk'umuntu uhagarariye u Bufaransa kuba umwene gihugu uwo ari we wese yabaza Macron ikibazo cyerekeranye n'imiyoborere y'uko ayoboye bino minsi amaze iminsi ari myigaragambyo y'abantu bakuze kuko batabyemeranga ngaho ibyo ni uburenganzira bw'umuturage noneho icyo leta ishinzwe gukora ni ugusobanurira abo bene igihugu kuko baba bahemba imisoro yabo kandi baba baraniyemeje kuvugira abaturage cyangwa se gushaka ibisubizo by'abaturage so kandi rero nk'umuturage mfite uburenganzira busesuye nk'uko nawe ufite ubwo uburenganzira nk'ubwo ubonye uyu munsi natwe kuganira nk'abavandimwe ngo kumbaza ibibazo ushaka nkagusubiza so ntabwo rero kuba navuga kuri politike y'u Rwanda bingira nk'uko unyise ngo troma ni nka kwa kundi ushobora kuza ugasanga abantu bameze neza wenda ukazana igihuha kikabatera ubwoba cyangwa ukaba babeshya ngo inzoka itambutse hariya abantu bose bakiruka icyo gihe rero turumanta ntabwo ari turuma rero mu biganiro ni uvuga ngo icyo gihe kuko nguwo uje mugeretse akubwiye ko ari komedi ari gukora ariko mugiye kubwira ko atari komedi ari gukora ubwo ikibazo akibona wenda wo kaba ntacyo ubonye icyo gihe uraza mukaganira ukamutega amatwi kuko ati se nangize ngo ni komedi ariko noneho si komedi bimeze bite mukabiganira ariko mu bwubahane mu bwumvikane nta usuzugura undi cyane cyane ngo wumve ko hari ufite uburenganzira undi atabufite so mu by'ukuri rero kuba navuga ku bibazo by'u Rwanda ntabwo mbisabira uruhushya kuba nagira ibyo mbaza Kagame ni uburenganzira bwanjye kuko Kagame Paul nicyo abereyeho nicyo yemeye gukora nira leta nira guverinoma ye n'umuturage Rwanda kandi ngo bazi nahanga kuganira sibyo ubu nk'umuntu wihandagaza sibyo nga umukuru w'igihugu Kagame Paul akagira akamutunga urutoki from nowhere nta grounds afite nta bimenyetso sibyo ushaka ibihe bimenyetso kuko bimenyetso ni byinshi ushaka bimenyetso ko ari Kagame ushaka bimenyetso ntabwo njyewe ndi ushaka bimenyetso kuko urabona izitukwa mu nkuru yewe ngo hari urugero rw'ejo bundi umuntu wishe abantu bane akajya bashingura ahantu imiryango yabo ntimenye aho bagiye sibyo ibyo biragenda nkawe iyo noneho hari abakunda byacitse we sindi bukuvuge ako kanya agahita yihutira kuvuga ngo hari abantu bane baburi ibirengero atiri Kagame icyo gihe na politiki hari ubyikorwamo uravuga uti njyewe ndi umunyapolitike mukaza na agenda yawe juta kaye de charge ukerekana imigabo n'imigambi ntabwo bana bagomba kuba abanyepolitika be ugomba kumenya ko ingo reka nze gatuma nze ngusobanurire
kuko hari byo bita nko mu mategeko tegeko nshinga ni itegeko rihana ibyaha mu Rwanda ndetse no mu bihugu byose bagira icyo bita kwangisha ubutegetsi abaturage nk'ubu ahantu herereye tuva turugero wenda Canada cyangwa Chicago sibyo ukaza kuko wenda ama politike zo muri bantu bazungu ziba ziri baziba tuyuha abandi ijambo ndagiye gusoza ziba ziri complike hari ibyo wivugira ntibayifate nk'ikibazo no mu Rwanda uje ukavuga uti njyewe umuhanda wenda w'ahantu ukomoka dushaka ko wubakwa kubera icyo ahandi wubakwa twacu ntibakubake ibyo ngibyo ni ibintu byumvikana ariko uraje kubera yuko ko abakuru b'igihugu ni abantu nk'uko nawe nk'umukristu urabizi ko ubutegetsi butangwa n'Imana kandi akavuga ngo mugandukire ubutegetsi na Yesu uvuze ngo waje agasenya agakubita inyanya hasi n'iki uzi byamuviriyemo ibyo byamubayeho yarishwe gufasha nicyo nshaka kukubwira rero ni ukuvuga ngo niba unafite ibintu wumva contribution watanga Kagame rwose mumukure ngo aba bantu bari ahangaha tukuyoboke ahubwo wowe tubwire njyewe nyarukundi umurebe uyu nguyu ngamije gukora ibi n'ibi n'ibi hanyuma tuzakumvina kuko ibyo ajya kuvuga n'ubundi asanga leta n'ubundi biri muri gahunda za leta rero yakomeje aramubaza ati se ubundi ati ko numva koko uri umubyeyi ukaba ushobora kuba ufite uri umuntu mukuru ufite n'abana n'ibiki ati gute ushobora kumva ko ushobora kwishimira guteza akavuyo mu gihugu cy'u Rwanda ati ko mbona ari byo bintu ushobora utandukaniye hehe n'abantu baba bashobora kuba bashaka guteza akavuyo mu gihugu cy'u Rwanda anakoresha n'ijambo batumvikanyeho rimwe batumvikanyeho kimwe mu rurimi rw'igifaransa abe agerageza nawe kuri musobanurira uko yari abivuze cyane cyane ko Kobwa yari abyumvise ukundi kuntu ibyo birumvikana ariko Kobwa ikigaragara cyo nuko yananirwaga gusubiza muri space yananirwaga gusubiza ibibazo bamubajije ahubwo akamera nk'ugiye kwigisha ijambo ry'Imana kandi naryo bigaragara neza ko naryo atarisobanukiwe kuko uyu nguyu Modeste yagerageje kumusobanurira ibintu biri mu ijambo ry'Imana undi noneho aramukupa amubwira ko ngo arimo araborokora ngo Bible urumva ngo arimo araborokora Bible ngo arazana ibintu yafashe mu mutwe ngo akaza kubisomera aho ngaho ibyo rero ndaza kubibumvisha noneho aho byaje rero gukomerera cyane ahagana ku musozo n'ahantu nuza uyu Kobwa yaje kugera aho ngaho aho ijambo umudamu n'umu mama witwa Chantal wo mu Burundi kazi uyu Chantal rero yamugerageje mu kinyabupfura nawe kiza cyane arambwira ati ndakubyumva uri umu mama ati kandi wavuze ko nasenga ati nanjye ndakijijwe ati nanjye ndasenga cyane ati ariko ni gute wifuriza igihugu cyawe intambara ati muri mu bintu wavuze ati nabibonye cyane ko wagarutse mu bintu bijyanye no kwifuriza igihugu cyawe intambara ati kuri umuntu w'umu mama ati kandi ko hari na ati ko uherutse gusohora Twitter cyangwa ikiganiro wakoze ugiha umutwe w'inkuru wishimira bigaragara neza ko wishimira ko Congo yatera u Rwanda kandi noneho igasiga nyine irusenye niko yashatse nko kuvuga kuko mu byo Kobwa yari yanditse niko bimeze noneho yamubajije ibibazo bigera nko muri bitatu cyangwa bine ndabikurikiranya icyo ngicyo cyari kimwe icya kabiri ati kuki ubuza abantu gusura u Rwanda ibyitwa visit Rwanda wowe ukabyita ngo visit kidnapping Rwanda ngo mureke gusura u Rwanda urumva icyo cyari kibazo cya kabiri noneho icya gatatu kigira kiti ati ubwo ntiwaba uyobya abantu aho mu gihe witwaza ibyo kuvuga ngo witwaza amadini uvuga ngo urakijijwe uri umukristo atari kandi wowe
wifuza abantu ko bapfa wifuza intambara yo wifuza intambara haba harimo n'urupfu ati wifuriza intambara igihugu cyawe noneho hagana ku musozo aramubaza ati kuba ufite abafollowers ntibikugira umurida ati ushobora kuba wibeshya kuba wibwira kuri umurida kandi byahehe ahubwo ari kubera ko ubuntu ufite abantu bagufollowinga kuri YouTube bagukurikira kuri YouTube ari benshi uwo mubare rero ukakubwira ko ushobora kuba waba umuyobozi ukibwira ko waba umuyobozi no kuvuga ngo abantu bose bamukuriye agahu noneho baravuga bati bigeze aho ngaho ararakara ararakara kobwa afata umujinya wa mujinyura zamuka atangira kuvuga nabi noneho ahantu noneho byantangarije cyane ahagana ku musozo yeruye aravuga ati mu gihe Kongo yabiteye u Rwanda ati nge nasha ari jambo ni rya urakoze urakoze Rosemary Jesse ntinda ni bibazo bibiri gusa nashaka kukubaza muri kunyumva ni bibazo bibiri nashaka kukubaza nk'umuntu asenga nk'umuntu ukunda Imana ni bibazo bibiri nashaka kukubaza hama n'ikintu kimwe gusa nashaka kuvuga Rosemary urumuntu uri mu gatolika kandi ndumva ko mu bintu byose uvuga Imana none ko batubwira ngo twigishe urukundo nkuko witwa rukundo hama nkabona muri Twitter yawe warandi Twitter yawe wakoze nashaka ico nikibazo nashaka kubaza hariyo Twitter yawe wanditse sa fait de jour yo Twitter warayanditse wavuze ngo oh mbega byiza abasirikare ba Kongo barashe ku mupaka wa Rusizi intambara songa mbele umuntu w'umukristo nashaka kukubaza aho uranyishura wewe ni uzi nk'umuntu usenga kuri nanjye ndi umuntu usenga kandi ndi umumama kandi nabonye nawe umeze kuri umumama iyo ni cyo kibazo cyanjye ikindi nashaka kukubaza nk'umuntu w'umunyarwanda kazi je nta nuko ndi umunyarwanda ndi umurundi ariko nk'umuntu w'umunyarwanda kazi naho igihugu kiba carabakoreye nabi kubera iki hako uri umuntu kandi uvuga ukintu uri umuntu w'umulideri which is good urumva ufise abafollowers ukaba igihugu cawe uvuga waranditse ahantu kuri Twitter yawe ngo muri harahantu nabonye kuravuga ibintu bya Visit Rwanda ubigwanya yuko abantu batakwiye kidnapping Visit Rwanda mbese ni nk'ubwira ati Rwanda ni mujeyo nk'umuntu w'umunyarwanda kazi naho butemeranya na Kagame ntuyumvira abantu abanyagihugu imiliyoni 12 ndabizi ko urashobora kuvuga ijana ku ijana utemeranya na guverema that's normal ariko kweri kutiyumvira imiliyoni z'abanyarwanda abahutu n'abatutsi bose bari hamwe kugira ngo ubovuge uti oh mbega byiza kandi uri umukristo aho ntiwumva yuko ahuranyishura nico nashaka kukubaza ikibazo cyemera kubaje ko Marara nabonye ahantu Marara yari umugenzi wawe mwarakoranye ibiganiro byinshi narabakurikirana mwese ariko nashaka kukubaza ni kubera iki mwasubiranye na Marara ni kubera Marara yakoze hari ibyo nabonye kuri YouTube yiwe abantu bashatse kuyikurikira bo byumva kuri nyumva nkumve TV iri kuri YouTube Marara ya avuga neza ahi avuga neza u Rwanda bisumba nkuko yavugaga mbere nabi cyo bari yo mpamvu mwaciye mugirana mwankana kubera we atavuga nk'ibyo uvuga yahinduye imvugo mbese akigarura nibyo bintu nashaka kubaza ariko ikintu cya mbere nashaka kubaza nk'umukristo gute ushobora kwandika Twitter ngo oh mbega byiza abasirikare ba Kongo bateye bararashe ku mupaka wa Rusizi intambara songa mbere nk'umukristo niwumva ko ibyo wigisha n'ibyo uvuga ari ibintu bitandukanye kandi twege dufise abana dushaka ko bigisha ejo bazo dukurikira pana mu bya politike no mu bintu by'Imana umva abo bana tutazobashira muri konfisiyo yuko ya mana basenga kandi mu bikorwa bakora itaboneka ntumva ko wewe ubaye umukristo kandi uyo by'abantu sindakwagije niko gender byibaza uranyishura
urakoze Chantal akunze gutsimbura ku mutima w'Ukristo na Twitter maze nibyo iyo kwaje yice ndakubajije hama toke manuka nashaka kukubwira yuko kuba ufise aba followers Rosemary ntibikubwira umurida bikugira ku myitwarire y'umuntu kubera abantu twakurikiranye aba barida baratuyobya urakoze ya thank you urakoze nibyo nanditse nibyo nari ni ya nibyo nge narishi mbona nari nishi bya class nge kwesha tunuvuga ngo bono Chantal wowe buri kibazo cy'abanyarwanda yo utaraza mwa bino bintu turimo kuko na wowe uri kumbaza hari n'abandi banyarwanda batabizi nkuko nange ntari mbizi bino bintu bya politike y'u Rwanda n'akarere reka nkubwize ukuri kw'Imana bani mubona abantu bavuga mujye mubasengera cyangwa muba simbi kireka mubigiyemo ntarabizamo nabonaga ari ibintu biri izi byoroshye ariko reka mbabwize ukuri bino bintu babyita urupfu bino bintu bibijemo umenya agahinda n'akababaro utaruzi abantu baraguhamagara bakaguhamagara bari kurira pe nano ikindi baguhamagara bakubwira ko badashobora kuvuga icyo ni icya mbere wareba ibiri gukorwa ino leta ya Kagame igira manyanga my friend keretse uyu muntu abijemo cyangwa bikamubaho ntawe nakufuriza kuzahura nino leta yuhuya nayo nibwo umenya uko bakora cyangwa subi bwayo sasa hamwe n'igihe kuko nange nago narinzwe ariko bameze hamwe n'igihe n'iminsi nibwo ugenda umenya ububi bwabo ari kububi nkunda kuvuga ubugegera kuba inyegera ntabwo ari igitutsi ingegera umuntu ashobora kuba ari umuntu mukuru wigishwa ariko akitwara nk'inyegera umuntu utubahiriza amategeko mbega udafite uburere so iyo urebye abakongomani bari gupfa bamaze imyaka n'imyaka bavuga ko bari gupfa n'abantu hari umuntu ugeze avuga ngo ndi umunyarwanda ikibanzirizwa na ndumu umuntu wese aho ava ku isi ni umuntu ntabwo nagiriwe neza n'abanyarwanda nagiriwe neza n'abantu kandi umuntu ntagira isura n'usona nariwe Kagame Paul ntitaye ko ari umunyarwanda nkita ko ari umuntu kuko mbere yuko umunyarwanda ni umuntu n'umukongomani ni umuntu farawo akagomba kugwa mu nyanja kugira ngo bisere bazarokoka kuko nabibabwiye ngo Mose ntabwo yambukije abisere bose arabanje kwica bicira mu buretwa niba ari tugomba kugira amaro ari uko Mose yinjiye mu nyanja ewana intambara izawe mu Rwanda pe ariko abakongomani bagira amahoro n'abanyarwanda sike bagira amahoro ngewe kongo iramutse ikoze intambara wenda nge sinzi ko nasho ariko mu byukuri nabashyigikira kuko bimaze kuba too much abanyarwanda nabo bazaje ku bandi bashaka mu gihe badacoye kwirwanirira bagakoma amashyi bakaba ibintu bijunjamye aho ngaho bitavuga abantu babagabo babagore ukabona umuntu yambaye ipantaro ni muremure hamaze ati bitera ati Kagame umuntu w'umugabo kwere abo rero rwose n'ubundi ntacyo bamaze basapfe ariko abisereri abakongomani babaye kuko abakongomani barataka baratabaza abana babaye impfubyi jonde nose nyindi kurira ndi kubona amavideo y'abakongomani bari babana bikoreye imifuka ku mutwe bavuga u Rwanda none se kuki u Rwanda rero ruvugwa rwonye so kuba rero bazapfa abanyarwanda bapfa abanyarwanda musore rwose kubabwira gutyo bavandimwe abanyarwanda banjye niba mudashoboye guhaguruka ngo mubabagabo ugakomeza kujunja nk'uko mwajunje muri 1994 ubwo nuva ngo mwahisemo gupfa muzapfe rwose bazabice ngo tuzahurira mu ijoro bazihana bari gusamba ariko njyewe rwose abakongomani baramuka bakoze intambara rwose nzajya no mu uyu mwaka watangiye ndi kuvuma Kagame Kagame namaze imyaka myinshi musengera ariko umunsi none niba hari umuntu mvuma kandi uyu mwaka Kagame mana nyu uzamfashe so rayisero z'abakongomani batwicuzaganira nande abakongomani se ntibahari ngera none se abakongomani se ntabwo ari abantu kuko buriya reka ngo tubwizanye ukuri ubu tunyarugiye buriya kugira ngo ugendane n'umuntu w'ikigoryi ikigoryi bakirase ubwo ikigoryi ninde ni twebwe n'urugero mbahaye nese murajunja abanyarwanda barajunja ntibavuga Rosemary uratutse abanyarwanda bene wanyu je ntabwo ari kurumva reka mpese ndagushimire ko wampaye ijambo ikintu nagushaka kukubwira gusa nuko ibizoba byose kiriya gihugu nta genocide nta bwicanyi buzosubira kuba mu kiriya gihugu cy'u Rwanda icya kabiri nukuri Rosemary nk'umuvyeyi nk'umumama nawe nyikora umumama
ikintu no kubwira le mot passe les écrits restent et le record reste nubona ya majambo buzi uyu munsi ejo nuwaza kuvuga nko kuri kuravuga ngo ushaka gusubira Kagame the same word you are saying amajambo nyene uri kuravuga It's very dangerous, my sister. Urakoze nshuti yanjye. Abanyarwanda niki baba dashoboye. Munyumvire namwe babantu bitwa ngo n'abanyapolitike turi dufite cyangwa ngo bitwa ngo barwanya leta cyangwa ngo bari muri opposition ni ba bantu bitemeraho igiti ni ba bantu batema igiti bakicayeho bari kumwe n'imiryango yabo. Ni kuvuga ngo aravuga ngo Kongo mu gihe yabiramutse iteye u Rwanda we ngo azashyigikira Kongo ngo abanyarwanda ni ibicucu agasubira biragoye no kugira ngo mbisubiramo ibi bintu kuko ndaza kubumvisha audio atuka abanyarwanda muri rusange kugera nubwo wari uri kumufasha mu kiganiro wari umusangiza w'amagambo agera aho ngakambwira ati se kobwa uzaganira nande mujya abakongomani baba baduteye bakanyica nange twese tukavaho ati nibashake bazabice babamare bivuga ko we nta kintu bimubwiye nukuvuga ngo igihugu gishyira Rwanda gisibangane kandi ica tazi buriya nubwo niyo byaba nuko wenda bitanaba bitanashoboka abakongomani baramutse bafasha Rwanda ntago baterura kobwa cyangwa abangaba bita ko bari muri opposition ngo babaterure nubundi baje babagishire ku buyobozi barishuka cyane barishuka ntago ariko bigenda ntago ariko bigenda icyo bakora nukuvuga ngo nukwangiza igihugu cyanyu mwebwe mwita ko muri muri opposition no kwangiza ibihari byose byo mwagezeho mukaza mugatangira bundi bushashye mubaye byibuza mwana washije no kuhagera urumva cyane cyane ko mwifuza ko abantu bapfa ubundi sibwo mwamuje kuyobora abantu cyane mwawe muje kuyobora ubutaka mwamuje kuyobora iki cyangwa mwamuje kuyobora abo bakongomani nyine mwifuza ko bafata igihugu ibi rero birababaje cyane ku bantu biyita ko barwanya leta mwabantu mwibanyarwanda abanyarwanda kazi muze dufatanye uru rugamba kwereka aba bantu makosa barimo abantu nk'abakobwa ubeshya abantu ngo afite ubwenge ngo yayobora abantu ngo yaba president waba president wa Republika gute w'igihugu cy'u Rwanda wifuriza intambara igihugu wifuza ko kiza kigasenywa nta mutima ufite ahubwo va muri ubwo bujiji urimo nibona senga koko nk'uko ubeshya unduzi ko ari kubeshya birababaje nagira ngo rero mbashimire ngiye mwari muri kumwe nitwa Gatete Olivier nkabona